Impemuro TV. Iki ni gihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi. Sinceceka ngo mbihishire kuko bishwe birambabaza. Nubwo bwose nari gatoya niyumvishaga kubatabara. Imbaraga zanjye zikaba nkeya ariko rero narabibonye. Nabonye bari beza. Umutesi wabo haba amatongo. Ruguru y'irurambi haba amarimbi. Kambi babwire narabibonye. Impemuro TV. Ariko nari maze iminsi mvuye mu rugo kureba umukunzi wanjye kuko twari turi kwitegura gukora ubukwe. Impemuro TV. None hano mu maso byamutemye amazi akajya ashoka mu maso akarigata ya maraso. Impemuro TV. Nkomeza rero noneho nzenguruka nsura n'izindi nzibutso zose zo mu gihugu kugira ngo nzabone uko nandika igitabo cy'ukuri. Ubundi ushaka kumenya amateka nyayo uzamuka imisozi n'amaguru ntabwo utega imodoka. Impemuro TV. Iki ni gihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi. Reka nongere mbasuzure mbaye ikaze mbifuriza amahoro y'Imana ahantu hose muherereye. Reka nizere ko mumeze neza cyane. Niba uri mu gitondo nizeye ko uyu munsi uzi ko kubera mwiza. Niba uri mugoroba kandi nizeye ko uri buze kugira ijoro ryiza. Iyi ni Impemuro TV, ni igihe cyo guhembuka kandi ugahembura abandi. Njye nitwa Vitani mba ndi kumwe nawe uri kuri kamera. Impemuro TV twifatanyije n'abanyarwanda bose muri rusange ndetse n'inshuti z'u Rwanda kwibuka ku nshuro ya 28 Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994. Uyu munsi rero muri iki cyumweru cyo kwibuka turi kumwe na Maitre Kayitare, ni umusizi ndetse n'umwe mu bantu babonye byinshi mu bantu bagizweho ingaruka na Jenoside mu buryo bukomeye. Niyo tujye kuganira muri aka kanya kugira ngo adusangize ku buhamya ndetse no ku mpano ye y'ibisigo afite. Muraho neza Maitre. Muraho cyane nyakubyara. Amakuru kimeze mute? Amakuru ni meza muri iki gihe cyo kwibuka wacu. Ibu turi kwibuka ariko nubwo ari mu kababaro ariko ntabwo twaheranwa n'agahinda. No kwibuka twiyubaka. Umeze neza nubwo turi muri ibi bihe bito bitoroheye buri munyarwanda wese wagizweho ingaruka na Jenoside? Muri rusange nta kibazo twari dufite ntacyo. Natangira nibaza ngo kuki bakwita cyangwa witwa Maitre? Urakumbajije neza cyane. Impamvu nitwa Maitre ni uko ndi umwarimu w'amateka. Mfite byinshi nshobora kwigisha abanyarwanda cyane cyane urubyiruko muri rusange rutigeze rubona aya mahano twagushije. Hari ubwo wigeze ubikora cyangwa se wigeze ubyigishaho cyangwa nuko bakwita gutyo gusa? Nagerageje kubikora nkora icyo nise voyage sa bagage comme en oiseau a côté de la soleil. Batumva igifaransa neza ni urugendo rutagira umutwaro cyangwa se impamba nk'akanyoni kigendera iruhande rw'izuba. Nacukumburaga amateka ngenda nsura ibimenyetso by'amateka ya Jenoside mu gihugu hose ngenda n'amaguru. Ubu nta rwibutso ntasuye. Wazengurutse igihugu cyose ugenda n'amaguru? Nashaka kugira ngo ndusheho kumenya amateka, menye ko abacu bashyinguye mu cyubahiro aho bari hose mu gihugu. Ubu igihugu cyose warakizengurutse n'amaguru? Naragikandagiye tu. Erega burya kababaje umutima kazindura amaguru. Nubwo byari bitoroshye ariko buriya icyo ugamije icyo ari cyo cyose ushobora kukigeraho. Nubwo ndabiza abanyarwanda rena pas m'entendre réflexion des hommes pauvres, nubwo waba uri umukene. Yego abanyarwanda ntimwumve ibitekerezo by'abantu bakennye ariko njye nakoze ibishoboka byose kugira ngo abanyarwanda bazanyumve kabone nubwo naba ndi umukene ariko ngomba kugera ku ntego. Iyi ntego rero nayigezeho. Ubu ndi kwandika igitabo nise Livre de l'histoire de Jenoside kirimo amapaje 85 ariko ubushobozi bwo kugishyira ahagaragara ntabwo nari nabubona ariko ndi kugerageza. Turaza wenda kubisorezaho unatubwira ubwo bushobozi ukuntu bungana kugira ngo wenda ube wagishyira hanze kuko hari abantu badukurikiye kugeza magingo aya bifuza gushyigikira impano z'abantu bashobora kwibaza ngo ese ni ubuhe bushobozi bungana iki kugira ngo tube twamushyigikira iki gitabo ayishyire hanze cyane ko abantu bakeneye kumenya amateka yaranze u Rwanda.
Hanyuma urumusizi. Urumusizi. Reka wenda ntangirire ku gisigo cyawe kijyanye no kwibuka. Hanyuma wenda nyuma y'icyo gisigo nibwo twinjira mu buhamya neza wenda ukanatubwira n'impamvu wasize cyangwa se wanditse icyo gisigo. Igisigo kiravuga ngo reka mbibwire abana banjye nabo bazabibwira abuzukuru banjye maze bazamenye amateka mabi yaranze igihugu cyacu cy'u Rwanda. Sinabikoze, sinabikorewe, ariko rero narabibonye. Nubwo mbivuga bicecekeye, abenshi muri bo bakantwama ndetse n'abandi bakanyiga ngo kandi kariya bazagafunga, reka mbibabwire narabibonye. Sinceceka ngo mbihishire kuko bishwe birambabaza. Nubwo bwose nari gatoya, niyumvishaga kubatabara, imbaraga zanjye zikaba nkeya, ariko rero narabibonye. Nabonye bari beza, umutesi wabo haba amatongo, ruguru y'irurambi haba amarimbi, kambibabwire narabibonye. Nubwo bibabaje kubibabwira, mwihangane mbivuge bwangu. Kana bajugunye mu muriro, amaraso yabo baratabaza, cyane mu ijuru kwa Jabiro, dore ko wari umaze no kubatizwa, maze abo batindi bakabikuvutsa. Ariko Mana unyumve neza, si ubutindi bw'amafaranga, ahubwo n'ubw'imitima yabo. Uruhare rwanjye mu kubireba. Njya mu bigabiro ndatembera, mbona uruhinja rurya imishogoro. Kuko ababyeyi batubyaye, batubwiraga iby'igihango, nsaba udushyimbo ubwo ndakiramira, yemwe n'agasheke ndakongora, none yarakuza k'Imana, n'ubu ngubu bari mu mahanga, kuko narinze cya gihango. Sinagarukiye ku ivuko, ngeze n'ahandi narabibonye, ubwo gasaba umutima warwo, ijari na jabana ntiwareba, ndetse n'ibumbogo barahica, ariho bita mu nkuzuzu, umwami yagabiye Kanjugera. Ku gikumba hacyurwaga iz'umwami, aho ni haruguru y'Amasizi, Musave yose barayitsemba. Maze Ruhanga ndayegera, dore ko iteganye na Muyumbu, bata umuryango wari udakubana, aho washiriye n'aha ngaha. Ubwo Muhazi ndayambukanya, ngeze Muhura ngenda cyane, mba ngeze Ikiziguro na Kiramuruzi. Ye baba we, iyo ari Murambi baye Irimbi, iyo ari Rukari baye Rutuku, amaraso arameneka Ikarubamba, ari ryo bambiro ry'abeza. Bugesera yose ndazenguruka, Ntarama Nyamatamu murabizi, wa muforomokazi w'umuzungu, Antoniya yicenywe n'abari bamuhungiyeho. Maze Sake ndavogera, Rukumberi ndababara cyane. Ubwo Mutabaruka Silivani, wari wundi wigeze kuyobora Sake, za mpanuro we yababwiye, ntabwo bigeze bazumva na rimwe, kandi yarahoraga babwira amahoro n'umwe mu Banyarwanda. Atera hejuru aririmba agira ati: iyo mbona abantu bazirana, birambabaza cyane bavandimwe, ntibazi icyo bapfa kikanyobera. Reka ncunde amaganya yanjye, nkomeza kwibutsa Abanyarwanda kutazibagirwa amahano. Saba abahanga ubwo n'abahanzi, ngasaba abasizi n'abasemuzi, maze tubivuge indimi zose nka Bibiliya na Korowani, kugira ngo twigire ku mateka, twiyubakire ejo hazaza heza hazira Jenoside. Umusizi w'amateka, Maitre Kayitare. Maitre, kino gisigo kirakomeye, ariko wenda mbere y'uko ngira byinshi nakivugaho, nabanza nkaguha umwanya tugatangira ku buhamya, ariko ntekereza ko ubuhamya bwawe bushingiye kuri iki gisigo. Bwinshi bushingiye muri icyo gisigo. Yego, reka wenda nguha umwanya dutangire ubuhamya bwawe. Ushobora kumpa akanya, ariko nkamanza nkunamira umukunzi wanjye n'abo twabuze byibuze nk'umunota umwe. Yego, nta kibazo. Murakoze. Harya mwari mumbajije ngo iki? Nari nkubajije ngo twatangira ubuhamya noneho nyirizina, wenda tukaza kugenda tugaruka kuri iki gisigo nyuma. Ubuhamya, nabonye ibintu byinshi bibi. Mbona ubwo ababisha baterera umwana mu muriro,
ibyo ni ibintu byankomerekeje ku mutima muri biriya bihe ndongera nza kubona ahantu umusaza ari inshuti ya papa inshuti ya data umusaza yitwaga Ngirumpatse Faustin noneho aza kwicwa n'abana b'umugabo yari yarahaye inka bajya kumwica baramushinyagurira bamwica urupfuru kubera ko yarahaye ise wabo bicanye inka abo bicanyi bazanye ubuhiri babwira uwo musaza ngo rigata kuri ubu buhiri bugiye kukwica ngo uramire igihango ubundi kera igihango cyariho hakiriho indangagaciro ya kirazira nta muntu wahemukiraga umunyagihango ngo utekereze kumena amaraso y'umuntu waguhaye inka umuntu mwaciye ku nda abanyarwanda ubundi baramwanaga bagaca ku nda umwe akanywa amaraso y'undi icyo gihe rero baga bahanye igihango igihe wahemukiraga umunyagihango nawe igihango cyagombaga kukwica ibyo rero narabibonye ariko iryavuzwe kuko riratashye ababikoze nabo nyuma yabo bapfuye urupfu rubi abenshi ntabwo bakiriho mu gihe cyawe jenoside yabaye ifite imyaka ingahe jenoside yabaye mfite imyaka 22 22 uko wenda wayibonye itangira ku ruhande rwawe ku muryango wawe utangiye umbwira ngo reka nk'umwanya nunamira umukunzi wanjye we yatangiye gute wayibonye gute aho waruri aho waruherereye aho nari ndi na nge nari i Kigali bikomera nari ndi i Kigali ariko nari maze iminsi mvuye mu rugo kureba umukunzi wanjye kuko twa turi kwitegura gukora ubukwe yapfuye mu kwezi kwa kane turi kwitegura gukora ubukwe mu kwezi kwa karindwi nari maze gusaba no gukwa ubwo rero baza kumwica ngiye ndi i Kigali nakoraga hari igikondo muri Majerwa ubwo intambara ubwo jenoside itangira duhunga dutatana ubwo ngeze mu rugo nsanga hashize iminsi itatu bamwishe yitwaga Nibamurure Christine ubwo wa uheruka kumubona wamubonye ryari duherukana ku itariki 28 z'ukwezi kwa gatatu muri 1994 hari hashize iminsi mike tubonanye nsubiye mu kazi i Kigali ubwo biza kurangira gutyo apfuye ntanamubonye tudaherukana utaha wenda uri guhunga byarakoroheye kugira ngo uve i Kigali muri jenoside ugere mu rugo wavukiye ahagana hehe byari ntabwo byari byoroshye kubera ko navaga i Kigali nta mu karere ka Gakenke mvuka mu murenge wa Janja byadusabaga kugira ngo ahanini tugende nijoro kubera ko hari amabariyeri mu nzira kuva Kigali kugera kuba twacaga igitaramo byari ibintu bikomeye cyane bagusaka noneho byongeye nkatwe twavukaga ahantu bita Gatonde waba ufite indangamuntu yanditsemo ijambo Gatonde cyari ikibazo impamvu cyari ikibazo rero ni gutya twahizwe ku bintu byinshi abanyagatonde utari n'uwavuga ngo ni umututsi ngo handitsemo mwirangamuntu ngo tutsi bagushinjaga kuba umukada ngo w'inkotanyi ngo uri inkotanyi kuko aho hantu Gatonde niho havukaga umugabo witwa Gacayimana Kanyarengwe ari w'icyo gihe wari umukuru wa RPF ubwo rero kugira ngo umunyagatonde abe anyure kuri bariyeri cyari ikibazo abenshi barahasigaye barishwa
mu nzira tugenda bakufatura umunyagatonde bakakubita muri Nyabarongo tayari ntabwo byari byoroshye kugira ngo nzagere I Gatonde we wageze gute naragiye rimwe nza gufatirwa ku Ruyenzi baranahankubitira kubw'amahirwe haje kuza umuntu w'umusirikari unzi aravuga ati umuntu mu muriki ntabwo ari inyenzi ubwo ndagenda bigezeho turara mu nzira ahantu mu bisheke bukeye dukomeza urugendo kubw'amahirwe mbona nambutse Nyabarongo mbageza ahitwa mu Mataba iwacu ariko yari inzira y'umusaraba twagiye tugenda dusimbuka imirambo y'abantu anaba nsitetanye abantu benshi nta nubwo bavuga iriya mibare njye mbona ari mikeya Niyo bavuze miliyoni njye mba numva ari bakeya ukurikije abo wabonye we nibwo naje kuvuga nti ibi bintu uko byagenda kose ni ngomba kuzakora ibishoboka byose aya mateka nkazayandika mu kuyandika nkoresheje hari aho nzakoresha musique refraction umuziki ushingiye ku bitekerezo ubundi nandike no mu bitabo ugeze mu rugo uvuye I Kigali ugeze mu rugo usanze mu rugo bimeze gute nasanze umukunzi wanjye yarapfuye babyara banjye barapfuye abaturanyi barabishe bamwe babishe naragezeyo nk'umusaza ngira umpatsi nababwiye bamwishe naragezeyo n'abuzukuru be abuzukuru be nabo twakundanaga bitwa twagira Donasiani na Mutesi abo bose bishwe ndiyo narageze mu rugo usanze umukunzi wawe yapfuye amaze iminsi atapfuye wabyakiriye gute nk'umuntu mwamiye gutegura ubukwe ubwanjye nanjye numvishe ntagenda bakanyica ariko kubera kwihangana ndavuga nti nta kundi byamera ndahumiriza nyine natwe se ko tutari tworohewe ntabwo byari byoroshye buriya muri biriya bihe n'umuntu utaragiye mu gukora biriya bintu ngo yivange muri ayo mahano nawe yagiye agirwaho n'ingaruka hari abagiye bayigiramo ingaruka rwose bakavuga bati abicanyi bakoraga nk'abari gukorera igikombe babona we ntabyo uri kujyamo bakavuga bati ariko twebwe ko turi gukora nk'amwe mu ngubwo muzahembwa gute ni ibihembo bakoreraga n'ibihembo bakoreraga indamu kugira ngo bahaze ibifu byabo ngo bigarurire ngo ibyabo bishe babitware babikoraga bagamije guhembwa ndabyibuka icyo gihe nkigerayo hari nk'umuntu wari burigadiye wa komine Gatonde uwo musaza umushuti wa papa amaze kumwica araza ahita afata agasozi ke ngo urutoki muzajye murundebera ngo uru ni urwanjye icyo gihe hamaranye nk'ibyumweru bibiri RPF imaze kubohoza nibwo yavuyemo yarahagize mu kwe buriya bicaga abantu bagamije ngo kugira ngo bazigarurire ibyabo ni inda nini uravuze mu gisigo cyawe wavuze ngo ntabwo nabikoze ntabwo nabikorewe ariko narabibonye yego rwose iryo jambo nk'umuntu waryumva yakumva ko ushatse kuvuga iki mu gisigo cyawe aho ngaho buriya ababyeyi njye nari mfite data yari n'umuntu ukomeye ariko data kubera ko twavutse turi abahungu bageze mu icumi twari icumi uretse ko bamwe bagiye bapfa hari abagiye bagwa za Rwamagana muri Jenoside abandi bagwa Igitarama dusigaye turi batanu noneho nageze mu rugo twicaye data akatubwira ati bana banjye ati muri kubona biriya bintu bariya abantu bari kujyamo
urubyiruko nirwo rwasenye igihugu harimo abahungu tungana abo twabyirukanye bakagenda bakajya kwica hano kureba bakabaga makabaka rya manyama bakagira gute noneho data akavuga ati bana banje ati ntazagira umuntu ujye gufata ikintu cy'umunyagihango ati biriya byose muri kubona bizagira ingaruka umusaza akatuba hafi akatubungabunga akatubwira ati ntimuzahemukira igihango ndareba ndavuga nti noneho ubwo nanjye hari umwana naje kurokora uwitwa Kimana ubu ari mu Bufaransa ari hanze yari umwana w'umukobwa umusaza witwaga Ndamage noneho ndagenda njya kwahira ubwatsi bw'inkwavu ahantu twatworoye inkwavu nyinshi noneho ndagenda gutya nahira ubwatsi bw'inkwavu hari icyo gihe hari mu bishyimbo by'intuza ibishyimbo byaba bigiye kuba uruyange dore ko iwacu duhinga umushingiriro noneho ubwo nyina bari bamwishe bagira ngo bamwishe noneho bicanye baje byamwishe ari nijoro bigira ngo yapfuye reva ngo reka duteye ngo tuzamushyingura ejo noneho ubwo buhamyana nabwibagiwe nawe kambikubwire ubwo umubyeyi bimaze kumutemagura ubwo haje kugwa akavura kaguye bya byicanye bijya kugama niba bigiye kugama wa mubyeyi yagize gutya ntabwo ari yakarikanye agira gutya sinzi ukuntu akavura kamutonyanze buryo amazi ahembura umuntu kubera n'inzara yose noneho hano mu maso bya byamutemye amazi akajya ashoka mu maso akarigata ya maraso ubwo ko amazi amanuka na ya maraso bijya mu nda noneho nyuma yaje kumva agize akantu k'agatege umwana we yamutaye byarangiye nta bwenge yari afite bari bamwishe ubwo aza gukururuka arakururuka ajya ahantu mu gishyitsi cy'umusafi ubwo nimwe yaraye araramo noneho nanjye kugasusuruka ngiye kwahira ubwatsi mbona ibyatsi biri kunyeganyega ngira ngo ni imbeba ndareba neza nsanga ni umwana ngo nanjye nta kindi nakoze nahise mbona ko ari akana kacu mpita mufata umwana noneho mpita ngenda hepfo nshigisheke nkakokoza umuhoro kubera ko ntabwo yarashoboye gutamira ngo akanjure igisheke yari umwana mutoya ndi nkakanje kandi igisheke gutya nkakanjura noneho ngiye nkacira amazi y'igisheke mu kanwa ke mbikora nka kane mbonye ari kugira gutyo biri gushoboka ubwo nahise ngira nte nahise njya hepfo ku muturanyi ahantu twadutuye bari baturanye nawe bitwa kwa Fabiane nsabayo udushyimbo nibwo mumva muri kiriya muvugo mvuga ngo nsaba udushyimbo ubwo ndakiramira cya gihango ubwo akana ngakandira ibishyimbo mbona karahembutse noneho kubw'amahirwe haba haje undi muntu w'umubyeyi duhita tujya inama turapanga nawe wa mubyeyi ari kutubona ntabwo tubizi ko ari kureba ibyo turi gukora ubwo kakanambwira wa mubyeyi nirira aka kana dukora ibishoboka byose nyina bamwishe aka kana tukarokore umubyeyi ahita ambwira ati kame nka Yane uwo mubyeyi nawe ni mushiki wanjye mu muryango akana arakajyana nawe kumbi wa mumama Frodonata ari kuduhengereza mu misave yatubonye yamaze kubona yuko akana tukagira impuhwe uwo mubyeyi rero ukajyanye yari atuye hafi aho byageze nawe nijoro arakururuka aragenda ajya kwa wa mubyeyi kureba ka kana ubwo nyuma rero nawe yari mu minsi mikeya mukunda abanyarwanda bamuhanga ngo bumuhanga w'umuheto abateye abagizi wacu baba barahageze noneho ubwo baba barabarukuye ubu bariho bari hanze ubwo rero ngo sinabikoreye ariko rero narabibonye ni ukuvuga ngo ntabyo nta muryango wacu wigeze wivanga muri ayo mahano mbese ubwo twabayeho kugira ngo turebe tuzagire ibyo twandika kandi tube n'abarinzi b'igihango wenda ugendeye ku gisigo cyawe wanditse nagira ngo ugende ukidusobanurira
unagiye nashingira none no kubyo wagiye ubona no kubyo wagiye ukora ugiye udusobanura kirya gisigo cyawe kirya gisigo hanini kirimo urebye nko ntangirira ku musozi wiwacu ariko kubera ko genocide yambabaje ku bintu byose mvugamo n'abahandi urugendo nababwiye nagiye gusura urwibutso rw'intarama rw'inyamata ngeze inyamata muri reception ubwo bahise bajya kunyereka mu rwibutso mo ndani imbere nza kubonamo ifoto y'umuzungu bati uyu nawe yazize genocide bamwishe kubera kwitangira abatutsi niho mvuga ngo ntarama nyamata ho murabizi wa muforomokazi w'umuzungu Antonia yicenwe n'abari bamuhungiyeho ubwo niwe nyine yagerageje kugira ngo akize abari aho ngaho ariko za nyangabirama ntabwo zamureba izuba zamwicanye nabo yarari kugerageza gukiza nkomeza rero noneho nzenguruka nsura n'izindi nzibutso zose zo mu gihugu kugira ngo nzabone uko nandika igitabo cy'ukuri ubundi ushaka kumenya amateka nyayo uzamuka imisozi n'amaguru ntabwo utega imodoka nubwo nari umukene ariko kubigeraho ntabwo byanyoroheye nakoresheje siyasa na diplomasi kuko buri mukunda abanyarwanda wamuhanganga mu muhanga w'umuhetero utirukanwe n'abarasanyi Paul Kagame yatwigishije diplomasi nubwo waba uri umukene hari icyo ushobora kugeraho kandi kikazaba iki kikazaba gishobora kuba kumwe bw'abanyarwanda uzenguruka igihugu cyose n'amaguru ubu nta rutaragiramo nta karere rutaragiramo ayo hari umugabo wavuze ngo amaguru ataragenze amajoro ntakandagira mu ijoro ry'intwari amajoro narayagiye aho ngeze nkarahanze ariko mfite icyongamije mfite icyongamije nabigizeho kandi uretse ko ntegereje mbese ngize amahirwe nkabona umuntu unsapotinga ufatika nzi ko nakora byinshi kandi byubaka igihugu hari n'ibindi tuzakora byubaka n'ubundi bumwe bw'abanyarwanda nko gushishikariza abanyarwanda umuco wo gukunda igihugu buriya bariya abantu iyo baza kugira umuco wo gukunda igihugu ntabwo ubupfapfa buba bwarapfukiranye ubushishozi uzenguruka igihugu cyose n'amaguru kugira ngo ugende umenya amateka cyane rwose ariko hari abo nabo bagiraga bakankwina ngo ndi umusazi bakanseka ariko kubera ko naga mfite icyo nshaka kugeraho naremeraga ngasekwa ariko nkagenda mfite amatsiko nahise ngira amatsiko wize amashuri angana iki amashuri nize pe impano naje kwigira n'ubundi amashuri yanjye ni make nagarukiye mu mwaka wa munani gusa primeri nese ko numvise uzi igifaransa neza igifaransa ndagerageza ariko icyinshi urebye ntabwo ari cyinshi ariko ndagerageza ndagerageza ahubwo hari n'abantu biga sogonderi kaminuza usanga baza tukaganira bakagira bimwe bambaza kugira ngo mbasobanurire mu ishuri nari umuhanga naratsindaga rwose nka uwa mbere uretse ko ntagize amahirwe yo kwiga kaminuza ariko byatewe n'ibyo bibazo by'intambara ibibazo bya jenoside icyatumye uhagarika ishuri no kubera jenoside nawe yabigizemo uruhare kuko numvaga nakomeza ariko bigeze muri biriya bihe by'amashyaka menshi za 1992 icyo gihe 1992 yabaye nigaho gakeya ningeze mu mwaka wa kabiri sogonderi
ntabwo nabashije kugira ngo nkomeze niyo mpamvu iyo wambajije amashuri nize njye mvuga umunani kuko ntabwo nigeze ndangiza secondaire. Fiance wawe bamwica muri kubura amezi ngo na abiri twaturi kubura amezi abiri gusa amezi abiri gusa kugira ngo mugire mu gihe cy'ubukwe adukore ubukwe wari warasabye waranatanze n'inkwano inanaratanze inkwano nimaze inanaratanze inkwano ari mu kwezi kwa kabiri bamwica mu kwa kane. Ntabwo wigeze umenya wenda amateka cyangwa se amakuru y'uko yapfuye yaho yapfiriye amateka narayamenye nicyo kintu namanje gukurikirana bwa mbere mbese ubwo abicinyi batangira kubatoteza bashatse guhungira ahantu kuri paruwasi ya Janja ubwo bageze mu nzira abicinyi batangira noneho baza gushyiraho itangazo ngo nibahungire ngo kuri superefegitire ya Busengo ngo niho bari kuze ngo barabatabarira ubwo rero bagiye ari benshi bahungira kuri superefegitire ya Busengo hafi ya bose abatutsi bo muri komine Gatonde na Ndusu na Nyarutovu bashyiriye aho ngaho kuri superefegitire ya Busengo n'interahamwe zaje n'abasirikare bahurizamo amagrenade barabatemagura niho baguye bose fiance yaguye aho ngaho yaguye kuri superefegitire ya Busengo n'ababyeyi be n'abaturanyi bose baturanye mu miryango yabo. Ni iki kintu waje kuvumbura muri ubwo bushakashatsi wakoze ku mateka yaranze igihugu cyacu cy'u Rwanda ni iki kintu waje kuvumburamo kubona kirakubabaje cyangwa se kiguteye ubwoba cyane ikintu cyambabaje ibyinshi byarambabaje ariko buriya iyo ngenda nk'aho hantu hose nagendaga mbaza impfu abantu bagiye bapfa kubigeraho rero ntibyari intambara rwari rwa rugamba ariko nagerageje kureba nk'ahantu hari nk'umuntu namenye witwa Nsengiyumva Emmanuel waje kwicwa n'umuryango w'abantu barindwi azira ko ngo imodoka ye ngo itwara inkotanyi ubwo ni hari indirimbo mushyiramo mbese nk'umuryango wa Nsengiyumva wose nkawushyiramo kuko niyo yazize amaherere rwose ni byinshi nagiye mbona mu rugendo rwanjye ni byinshi nagiye mbona nkareba ukuntu inzibutso zubatse nkamenya ngo haguyemo abantu aba n'aba niba ngeze Rukumberi bakambwira ngo haguye 440 nkandika mu gitabo iyo wazengurukaga wabaga ufite n'igitabo ugenda wandikamo amateka yaho ugeze nabaga mfite igitabo guze registre nini bigera ubwo ishyiramo ifata n'iya kabiri nigeze kumvamo ijambo mu gisigo cyawe uvuga ngo reka mbibwire abana banjye nabo babibwire abuzukuru ushatse kuvuga iki buriya kubera ko leta y'ubumwe bw'abanyarwanda ivuga ngo reka twigire ku mateka twiyubakire ejo hazaza kubaka ejo hazaza rero nitwe twabonye jenoside tuzabigiramo uruhare tukabisiga tukabyandika mu gitabo tukabivuga mu nanga noneho urugero par example nka urabona nka hari amateka y'urukara rwa Bishingwe reba igihe yandikiwe abayanditse ntabwo bakiriho ariko ubu abana bacu n'abuzukuru bazayumva nk'uko natwe twabyumvishe ubwo rero n'abuzukuru bacu n'abuzukuruza n'ubuvivi bwazankomokaho bose bazamenya ngo Ngirumpatsi yapfuye gutya cyase Christine yapfuye gutya byasizwe bivuzwe na Maitre Kayitare icyo kintu nicyo mparanira kugira ngo abazadukomokaho bose bazamenye amateka mabi yaranze abakurambere babo kugira ngo
bibaye ngombwa nge numverega n'umuco w'igihango wagaruka umva numva ni muce y'igihango yagaruka rwose ngiye kubwange bakanywana rwose kugira ngo buranye mbone twaratawe umuco none se bundi ko hariho uwo muco wo kunywana n'ubundi byatumye abantu badakora mabe bakoze mabe ariko buriya abenshi uko babiteganyaga ntago ariko bose bagiye mu mahano hari abantu bagerageza gutinya igihango bagatinya kwica umuntu yanywereye amaraso ko twagiye tubona se abantu basenga bitwa ko bakijijwe ndetse abihaye Imana ndetse no mu rusengero n'abashumba tukabona bakoze jenoside ntibatinye Imana tukabona bagiye bagirana ibihango ntibatinye ntibanagize ubwoba bw'icyo gihango ubundi kuri ibyo bihango byagaruka nicyo cyaba ari cy'ingenzi cyane cyangwa kwimakaza ubunyarwanda ndi umunyarwanda tukumva yuko twese nta bwoko turimo ego ubundi abanyarwanda kuva kera hose nta bwoko bagiraga ibi byose byazanywe n'abakoloni nibo bazanye amoko nibo baje bapima abantu bafata abari abahinzi babita abahutu bafata abari abatunzi babita abatutsi maze umukoloni abageze ku migambi ye guteranya abanyarwanda ibyo byose bikubiye muri manifeste y'igitabo ndi kwandika niba wenda ubyibuka we wabonye bitangira gute kugira ngo iki kintu cy'amoko gitangire niba ubyibuka byaratangiye uriho iki kintu cy'amoko ntabwo nari ndiho ariko ngiye nitegereje imibereho y'abanyarwanda ba kera mu 1800 bavugaga amoko ashingiye ku buzigaba nguriya n'uko akazigaba umuryango w'akazigaba ukaba utuye nk'hariya bakavuga ati bariya ni abazigaba noneho hakavuka undi witwa ndahagaze yatura nko kuri kariya gasozi iriya bakavuga bati bariya ni abahagaze bityo n'abega bati kwa kega n'iriya bega bagatura hariya noneho ugasanga abantu bavuga ngo abega abazigaba abahagaze ngaye moko abanyarwanda bahoranye kandi ayo moko ntabwo yashyamiranyaga abanyarwanda ubwo rero abazungu baje ya moko bayakuraho y'abanyarwanda bimuka amoko yabo hutu twatutsi rwose nta moko yahozeho rwose y'abahutu n'abatutsi bira ni ibintu byazanywe n'abazungu natwe abakurambere bacu babigenderaho babiha intebe nko mu mateka wenda nk'igitabo urimo urandika usanga ari iki kintu cyatumye wenda iki kintu cy'amoko gihabwa intebe cyane mu Rwanda kugeza n'ubwo abantu barenga ku gihango bagakora amahano bagakora jenoside iki kintu cy'amoko kugira ngo gihabwe intebe cyane byaturutse no ku inda nini nawe bigizemo uruhare n'uturere niba umuntu agiye ku butegetsi akavuga ati niba mvuka ahangaha ugasanga abantu bahavuka nibo ashyize imbere ugasanga habayeho kuvuga ngo uyu ni umunyagitarama uyu ni umunyaruhengeri bituruka urabona n'imodoka ugasanga barazivanguye buri prefegitire yagiraga imodoka iriho plaque zayo niba umunyaruhengeri aguze imodoka ngo ni hashibe umunyabyumba yagura imodoka bagashyiraho nomero plaque z'inyabyumba buri prefegitire ikagira plaque zayo biriya nabyo byari mu bimenyetso bigaragaza itutumba rya jenoside noneho n'indahiro za kera z'abayobozi bajyaga ku butegetsi bakamanza kurahira ikintu cyabinteye hari bajya kwiyamamaza ugasanga umuntu ariyamamaje ngo wenda ni urugero ngiye gutanga niba ari Hategekimana Tresifori mu ruhame akarahira ngo ngiye Hategekimana Tresifori ngo umuhutu w'imyaka 35 ngo amashuri abanza ngo nayigiye ahangaha kuri Janja ngo ayisumbuye nyigira ibutare ngo mfite impamyabushobozi ihanitse mu byerekeye ibi n'ibi ibaze kugira ngo umuntu arahire gutyo ngo ngiye ngo umuhutu w'imyaka iyi n'iyi noneho n'umututsi nawe niko yarahiraga
ibyo byose byagaragazaga itituma rya genocide. Ibyo biri mu bintu byatumye genocide iba inda nini mu rurumba. None se wenda ibyo bashakaga barabiriye ubundi babirye se barabihejeje nose baruhira agatwika agasenya agasahura kandi karenga akabisiga. Uhise unyibutsa mu gisigo cyawe ningize kumva uvuga ngo ahira mu muriro baramutwika. Nabyumvishemo n'akana bajugunye mu muriro kari kamaze iminsi kabatijwe gashiti kacu ko mu muryango tuhaduturanye gutya baragafata k'igisekera mwanzi umwicanyi batwika inzu y'iwabo yo kwa nyirakuru imaze gukongoka umwicanyi aragafata akajugunya muri wa muriro. Ibyo biri mu bintu byanteye ikibazo gikomeye na n'ubu ntabwo imibabwe ye imva ku mutima. Kubona umuntu aterura umwana mu muriro, umwana umwicanyi akamufata akamujugunya mu muriro, ibyo bintu bibonye byakorohera. Mujugunya mu muriro nyuma musaba abantu babonye ibi bintu kugira hari abatinyere yo kubivuga ariko nsanga ari ubupfapfa, uburyo ubupfapfa buba bwarapfukiranye ubushishozi. Gutinya kubivuga rwose, tugomba kubivuga nubwo yaba ari mabi ariko tukayavuga tukayasiga kuko twarayabonye. None nitutabivuga abana bacu bazigira kuki? Bi rero nibwo butindi. Ubutindi burya ntabwo ari ubwo kubura amafaranga, ahubwo ubutindi bubi ni ubwo mu mutima. Maitre Kayitare ndakibaza ngo kuki bakwise rino zina rya Maitre wenda udafite iyi mpamyabushobozi ya maitrise. Impamvu buriya rero ni uko hari ibyo ngenda mvuga nyine bakabona ko bifite inyigisho ishobora kwigisha Abanyarwanda. Noneho n'ibyo nagiye nandika mu gitabo bagasanga kirimo ubuhanga, kuko hari abahanga benshi bajya bakunda kunsura cyane cyane nk'iyo ngeze mu turere runaka. Hari nk'aho nagiraga nko ku karere bamfata bakanyana nko ku karere kugira ngo njye gusobanura icyo gitabo, inteko z'abayobozi zigaterana babona ibintu nanditsemo bakavuga bati ahubwo uyu muntu yabuze umuntu umusapotinga, uyu muntu yazavamo umuntu ukomeye mu gihe kizaza aramutse abonye umuntu umushyigikira. Kuko nazengurukaga igihugu cyose njyewe nazengurutse igihugu cy'u Rwanda ntaranga muntu mfite narayisize kugira ngo ndebe yuko ibyo ndi gukora Leta y'u Rwanda ibishaka. Nagera ahantu rero abantu babona ntafite ibyangombwa bihutiraga kunjyana ahantu kuri polisi, hari abakekaga ngo babonye umwanzi. Nkagenda nagera kuri polisi iri kuri sitasiyo ya polisi, ni naho nakundaga kurya, nageraga nkahita mbabwira ibyanjye. Niho wakundaga kurya? Njye naragendaga ubundi kubera ko natangiye urugendo nta n'amafaranga atanu mfite, iki giceri cy'atanu narutangiye ntacyo mfite. Ubwo rero nagenda aho ngeze inzara yanzibiranya, nkagenda nkabwira abapolisi nti sinzatinya gusakuza mbasanga naho inzara yanzibiranya. Nkagenda nkabajyamo nkababwira ibyanjye, bakamfasha bakampa ibyo kurya nkakomeza urugendo. Noneho rimwe na rimwe aho abaturage bamfashe kubera nta byangombwa nabwa mfite najya gucumbika nk'uko umuturage akabwira chairman w'umudugudu batuye umuntu ntitumujyane kuri polisi, njye ubundi ngashinga ikinyoko kindi ntisava, nti nibyo nashakaga. Bangeze abapolisi bambaza ibyangombwa nkababwira icyo ngamije icyo ari cyo, bamara kubyumva nababwira umuvugo nk'uyu nti dore ibyo ndi gukora ni ibi ngibi, bakavuga bati we komeza urugendo rwawe inzira urimo ni nziza, kuko urugendo none ndarushoje
nyuma muje kwicara Kigali ubu nta gusubira mu cyaro urugendo rwawe rutangiye ryari namaze narutangiye 2019 2019 eh ubwo urumva ko nagiye ntinda naratigaga imyaka 3 niyo zengurutse igihugu cyose n'amaguru naragendaga aho ngeze kugira ngo umenye amateka meza nyayo harawo nagiraga ngahingira abaturage nkayicara nk'amezi abiri ndi kuhapagasa abantu bakagira ngo ndi bupagasa kandi nibereye muri mission ubwo nagenda nkareba nk'umuntu wenda wacitse ku icumu nkagenda nkamuha umubyizi mushakaho ubushuti kugira ngo ampe amateka nyayo nyamara kumpa amateka nyayo nkandika ubwo hashira nk'amezi abiri nkimukira ahandi bityo bityo nkimukira nko niba ngeze mu mvuzo nkava mu mvuzo nkafata mu kinzuzi nkava mu kinzuzi nkafata mu gote nkava mu gote nkagera jabana aho hose nagenda nkicara nkamenya amateka yawo nse n'uturere twose wazengurutse cyangwa zengurutse utuno turere twegeranye mu mujyi wa Kigali reka kuzagera za Kagitumba hose ndahazi nagiyeyo za Matimba kureba za Nyabwishongwezi za Butare n'amaguru ntiwigeze utega imodoka nta modoka nigeze ntega sindagenda mu modoka icyakora nje uyu mwana tuzanye mu kanya arantegeye nibwo niciye mu modoka bwa mbere muri iyo myaka hose ishize ubu nibwo nakwicara mu modoka ubwa mbere wicaye mu modoka nibwo bwa mbere nabwo ni umwana nuko ntegeye ubundi nari kuza n'amaguru kuko naramenyeye mpaye nka data uzenguruka n'amaguru igihugu cyose genda ubona amateka ni akahe karere cyangwa se ni akahe gace wagezemo uri gushaka amateka uka bikakurenga cyangwa se ugasanga ndabyita ngo iki bikakurenga ahantu byandenze cyane ni mu karere ka Rulindo mu karere ka Rulindo nasuyemo inzibutso zirindwi ndetse urwibutso rwa Kinzuzi urwa Mugote urwa Mvuzo urwa Jabana urwa Rutonde urwa Rusiga bushoki ndetse na Shyorongi inzibutso umunani Rulindo yibasiwe n'ibyo byago kubera ko inkoramaraso hari n'abasirikari bagiye b'inzira bwo bagiye bice abaturage bo muri Rulindo bava ku rugamba icyo gihe barwaniraga hano mu nkengero z'umujyi bakomeretse bakagenda noneho umujinya bakawutura inzira karengane zo ku Mugote hari ahantu hegereye hari pozisiyo bambwiye ko impamvu bahabwe abantu benshi cyane ari uko hari pozisiyo y'inzira bwoba nizo zakunze kwica abantu baho hantu cyane Rulindo apfushije abantu benshi narahageze ndarira ndapfa ndahwera none nasubiyemo inzibutso nyinshi cyane mu karere ka Rulindo Rulindo ni ko karere wagezemo ukarira niho nabonye hapfuye abantu benshi cyane mu turere twose tw'u Rwanda nubwo nabonaga ukuntu abantu baho babanye n'ubu ngubu ukuntu babanye abantu bahatuye n'abantu bacitse ku icumu n'abantu bafungiwe jenoside keretse abana b'urubyiruko n'abandi bantu bose bakuru utarishe yariciwe hatuye n'abantu bakoze jenoside n'abantu barokotse gusa keretse abana bari kubyara ubu ngubu nta rubyiruko urubyiruko nirwo ruhari bari kubyara ubu ariko nabo ubundi muri icyo gihe cya jenoside irangira hasiga abantu bishe gusa n'abantu biciwe urugendo rwawe rero ubu urarusoje rwarangiye ryari maze amezi abiri ndushoje narushoje mu kwezi kwa kabiri ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa kabiri nibwo ninjiye mu mujyi wa Kigali warusoreje mu ruhe rwibutso narushoreje ku rwibutso
ibumbogo bwa nkuzuzu niwe wasoreje mu karere ka Gasabo ubwo nari nambutse muhazi mvuye ahitwa Ikiziguro none se buri rwibutso rwose ruri mu gihugu cy'u Rwanda rwose warugezeho izo ntagezeho n'imbarwa izo ntagezeho rwose nizo nkeye ni nke cyane hanyuma rero yuko usoje urugendo umaze imyaka itatu ukora niki kintu kintu ugiye gukurikizaho urugendo rwanjye benshi bazi ko ari mfabusa ariko ntabwo ari mfabusa ubwo icyo ngiye gukurikizaho rero nimura kubona umuntu supportinga akantera inkunga ndashaka gushyira ahagaragara kasete nise baryozwaga iki izabiriho indirimbo zibabaje zo kwibuka 12 ubwo zose zikuye muri icyo gitabo ziranditse harimo amazina yabo nagiye nandika bagiye bagwa nashakaga n'amazina niba ngeze wenda ku rwibutso aho bajugunye wenda nk'abantu mu mugezi wa Muvumba ubwo niza Nyagatare ubwo nkandika amazina yabo ntidore abajugunywe mu mugezi wa Muvumba nkabashyira ku rutonde nkabashyira mu gitabo ubwo rero nyuma y'urwo rugendo ndi kwitegura gushyira ahagaragara kasete baryozwaga iki niba ureba neza wareba kuri channel yanjye nkoreraho intare films iyo niyo channel yanjye nkoreraho niho bagomba gusanga ibihangano byanjye ubu hariho umuvugo cya gisigo nakubwira ngo ubukiriho gifite n'amashusho rero ndifuza abantu bansapotinga kugira ngo bampe ubufasha mbashe mbese kubona hagaragara mu ruhando rw'abahanzi ubundi abanzi neza banyita umuhanzi utazwi uhagarariye abazwi ushatse kuvuga nyine ngiye ubu mfite ibintu byinshi nzi ariko ntabwo banzi noneho akaba urugero nk'abantu bashobora kuririmba nk'ubupfapfa ibintu by'urukoza soni ariko njye ntabwo byambaho kubera ko ndiri mu muco nyarwanda ndirimba ibintu bigamije gukangurira abanyarwanda gukunda igihugu nkavuga biganza bigaba ibyiza isoko y'umudendezo abanyarwanda twese tuvomaho ibyishimo ari we mukunda abanyarwanda bamuhanga ngo bamuhanga bamuheta uruti rukanwa n'abarasanya imanzi irasana ubuhanga utari igisiga gikunje amababa ahubwo ari inkuba ihombetse amaso maze umwanzi yavumuka akarwanirira abanyarwanda uwo nta wundi ni perezida wa repubulika urumva rero umuntu aririmbye ibintu bibi bisebye igihugu undi akaririmba ibintu bitaka igihugu bikundisha abanyarwanda gukunda igihugu wa wundi uririmba ubupfapfa akabona umushyigikira wa wundi uririmba umuco nyarwanda akabura umuntu umushyigikira ubwo se nyakubahwa muvandimwe ntabwo ubupfapfa n'ubundi bwaba bupfukiranye ubushishozi muri make hari ibyo uje gukosora mu buhanzi nyarwanda cyane rwose je vais te dire la vérité ndakubwiza ukuri ukuri mfite nuko nguko ugize kumbwira ngo uri kwandika igitabo igitabo cyawe kizasohoka ryari nibyo nakubwiye ngo iyo ubukene bubaye akarande ku muntu uwakabaye umuhanzi apfanirana ubugeni ndagifite pe ariko kugira ngo ngishyire ahagaragara ngikore neza ngikosore ni ibintu bisaba amafaranga harya bambwiye ngo ni page 85 cyitwa Livre de histoire génocide rane emir nefusa 94 de la paix rwandaise kiri mu gifaransa no mu kinyarwanda ngira ngo n'abafaransa bazumvireho barebereho bumvireho kuko nabo ibi byose babigizemo uruhare buri abantu benshi bapfuye hariya Kicukiro abafaransa babigizemo uruhare niyo mpamvu nagishyize no mu gifaransa kugira ngo bazumve uruhare rwabo mu gusenya igihugu cyacu niki kibura kugira ngo icyo gitabo gisohoke nta kindi buriya time izimanirega n'icyongereza ndi kugenda nkigaho buriya ibintu byose igihe n'amafaranga nicyo ngeze nacyo uri kugenda nacyo ngenda nigaho buhoro buhoro bari abahungu banjye bagenda banyigisha
mbonye amafaranga byose nabigeraho n'amafaranga ngahe usabwa kugira ngo icyo gitabo kijyanze byibuze nk'ibihumbi nka 200 byagitunganya neza kigasohoka abone uko ngikorera amashusho igitabo ugikorera amashusho cyangwa ugiprintinga cyangwa kugiprintinga ariko nkashyiramo noneho n'amafoto nyayo urabona niba ngeze ku rwibutso hari aho nashushanyaga nkoresheje ubuhanga bwanjye nkakoresha bike ubwo n'inzibutso zose nazigeraga nkazishushanya uko ziteye ariko noneho mbonye ubushobozi nakoresha mashini mugabo ahantu hose wagiye ujya wasubirayo nese nagiyeyo nta mafaranga mfite ubwo mfite amafaranga nibwo ntajyayo byaba byoroshye ubwo ibihumbi 200 byakujyana aho hantu hose mu gihugu hose ukazenguruka n'igitabo ukagisohora najyayo ibyo byabikora rwose hanyuma se izo ndirimbo iyi alubumu y'indirimbo 12 uri guteganya gusohora yo kugira ngo isohoke wumva byiza byagusaba amafaranga niza amateka nyine urumva ko izo indirimbo 12 ngize amahirwe nkabona producer mwiza unce amafaranga make numva wenda azahagarara nko mu 1600 hanyuma rero abantu bashobora kuba bakifuza kugufasha kugira ngo wenda icyo gitabo gisohoke cy'ayo mateka n'abantu wenda basome byinshi nkawe wazengurutse babe basoma bamenye amateka yose nk'uko biri bashatse kugushyigikira kugufasha kugira ngo ayo mateka ajye hanze izo ndirimbo nazo zisohoke babikora mu buhe buryo ubufasha babunyuza hehe ubufasha bwanjye babunyuza kuri channel yanjye intare films nta telefone ugira sindayigura ariko ndikwitegura ndigushaka kuyigura ntabwo ndabona udufaranga ariko ndayishaka ariko ubukene bukanga ubwo rero nifashisha abo basore dukorana baka channel akaba ariho dukoreraho ni naho ibihangano byanjye bya mbere biri niho ibihangano byawe biri ajya yitwa intare films intare films ndebe kanyirebe kuri YouTube ndebe nayibonye yego nabibonye hanyuma niho hantu wenda washaka kugufasha yanyuze ubufasha inshuti zanyu ndabizera ni nabo bagerageza kumpuza namwe hanyuma rero reka tugushimire kubw'umwanya wafashe ukagerageza kumenya amateka y'igihugu cyacu n'urugendo rwose wagenze kandi tukubwire ukomere kubwo kubura fiance wawe yego rwose kubwo kubura inshuti n'abavandimwe muri jenoside yakorewe abatutsi muri mata y'igihumbi 1994 yego turagushimiye cyane murakoze cyane Impemburo TV iki ni igihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi.